Gufata uducari ku murenge ngo bacaga imigatira, baraca n'ibiki. Iki gisaza ni cyakungu gifite imitiba nyine jayo. Bumwe kugira ngo ngera nje kuzana ibishimo byo guteka, bamanzaga bampa urwego. Umva amabyinda gaswe nyine, ni kukubwira ngo jayo uje kubizana, usigaye ni kugucuhira. Mwana, uyu musaza nzankubitisha inkuba. Umva, ahubwo rero akamubwiye, ariko se ubundi ukumbwira njyeyo nje nawe wazanye urufunguzo, ninde kubyo turi gusiga? Nazanye ikibara, nawe azana imbuto. Nawe ufite urufunguzo? Mfite urufunguzo, azana imbuto. Reka ndebe. Dore nguru. Ariko man. Ariko twe tuba Umva, ariko man. Kagira n'umujura nka yafe. Umva rero, akangubwiye, wewe kingura, ntacyo nagucungiye. Nyine nawe kingura. Aho ujya. Kingura. Ariko se wazanye urufunguzo, ninde? Kingura. Ngushiriremo none. Nyine. Kanze ngushiremo nyene, uri gutinya. Nyine zirengura. Ntacyo. Zirengura nyine. Aha. Zirengura. Umva man, njya gukora ibyo ndagukora, njya gukubita imfutsi nk'ebyiri imite njayo, ntacyo tuzabibaza. Kubitwa n'inkuba, ntacyo. Ntacyo cungira, ntacyo cungira. Cya mbere ko Iraruguru. mbona n'uduceri nubwo Iraruguru. Ntacyo, ndakurebera kugira nta kibazo. Uraninde? Barani b'abana bahara haraguru bagatambutse na Dore imbeba n'agasigigi! Dore imbeba! Imbeba. Dore utuntu twiza! Habagamo imbeba zingana ni nk'inyana. Mwadore ibiryo, mwadore umuceri! Imbeba zijyaga agafuka k'agahunga mwana, nta n'akadeyi zitaye mwana, uri kugira ngo gira ndagucungira. Oya, oya da! Gira ndagucungira imbeba, si imbeba, imbeba zagutwara. Wayibonye si kwa radiyo na rwarwana. Uwo muntu umwe aba yambaho cyangwa siniwe bose nyine nari nje gusaba akazi nyine bose. Ariko nageze kuri aha ngaha. Oya, nari nje gusaba akazi bose. Nambika inkoni hano hasi. Oya bosi, nari nje gusaba akazi. Urambesha ufuze wawe naho uru nguru ni uruki. Aho ushaka warekeyemo bose, nyine nari nje gusaba akazi bose. Aho uri aho kumenyera gute? Nikukomesha. Bro. Ayiwe, ayiwe, ndabona nikukomesha. Komeza kwa radiyo. Ngiye gusaba ikintu kimwe gusa. Ubanze ushukuru cyane, nabwize ukuri. Utabizi ukuri, ndagufata nkuvunaguze amaboko n'amaguru n'umutwe wose ngukatagure. Ngira mwaje gukora icyangaha. Najya gusaba akazi njyewe. Kandi utabizi ukuri, ndakumanya. Aha uwo uri mu nzu yanjye. Nyine uwo ni umuntu yaje gusaba amazi nyine, ntabwo mbizi. Amazi none se? Ni za mbeba zawe, none si bwira bimbaza. None aha ngaha urufunguzo kugeza ndarusize muri bino muri Sha. Cyane indege mwana, ayiwe we, ayiwe, oya, buretse tubiporodonsere neza. Komeza. Akomeze aha. Oya, ari kunywa amazi wowe, buretse. Urambye. Oya, buretse Ngwino. Bosi, bosi. Ukunda kucyambwiye. Buretse nyine. Umbwire umuntu urwaye radiyo yanje. Oya da! Ambika hano tuvugane. Gake. Nurayanyeje. Yakoheje. Afite urufunguzo. Hanze nakinga. Umuntu wese ufunze rwanje Suzi bya bijya washigaje byaje kubijya. Wabiriye noneho. Mbabarira da! Wabiriye. Ah. Wabiriye. Ana yanje we. Ayo dada! Ngiye ukuri. Ndakoheje. Niko yavuze ngo yakoze hano, ngo none ngo uramutumye iradiyo. Utabizi ukuri Reka da! ndagukubita. Ndakuvuna amaguru n'amaboko ugende uri kwiyana uri no hasi gusa. Ndakuza. Ayo dada! Dore ngiye kugenda mwana yanje we. Ndambaye neza kugira ngo mbone kugukubita neza. Ndagukubita. Ayo dada! Ngize ukuri. Irazi uyivanye he? Nyivanye ahandi, nyivanye mu cyumba. Utawandiriye ibyo sha, noneho nakwica. Wandiriye n'ibiki? Watetse umuceri, sinabuze uko Mana inzara we, yarinyishe. mana we. Mana we. Je none uzi wambabarira nigakunda wanyoheje ariko. Ngiye gufata nkuvunagura amaguru n'amaboko kugira ngo ubone umunsi nagumye. Ayo, ayo, ayo we, ayo we, aranyishe we, mana we, aranyishe we, ayo we, aranyishe we, mana aranyishe. Ako nta kibazo, nazo yanjye nayibonye, ariko zivuza ukwezi we. Ayo, aho mana we, ayo we, Nturapfa, nturapfa. Ahubwo si isaa 6 ntizigeze zo kuja kuryama? Ah, abandi si baryamaga amanywa. Nyine. Inkweto zanjye nazo ziri gusaza tu. Nzabona gare si ko kuzigura. Kuko uyu mugabo wagira wararozwe da, hari uwagushakira wa musaza akagukubita amatovu. Aha, iki se barankubita amatovu, nje nabaye ihene? Mbonaga rwose utari muzima, imyaka amaze ahantu nta kana ntaki. Ubu si ubu, Yesu we, aza kuguta nigendere, kuko we nta n'ico umaze. Ntaba muzima si gute? Si gute? Wowe ubu uri kumbwira ngo nijya kuryama ku manywa, abandi baryamaga ku manywa koko, ariko nawe Baryamaga ku manywa. Ah, ubu si cocere wagikira, ni cocere kiri hanze aha cose. Umva, ni ukuzagukubita amasusa n'amatovu, bitaba ibyo nkigendera iwacu. Ngo? Nta kundi. Ngo amasusa? Ubu ndangiye telefone yanjye aho ahiri imita nigendera yataje mereza. Aha. Yayindi wayisize hehe? Hanze yiri. Ntawe uzi ahiri. Ah, ah, ah. Nihara nyigira kwirabera ibyana. Ibiki? Ibyana. Wabisubiramo ngo? Abana batangiye kwirebera, wumvise ibihe byana. Umva, ubu ngubu, ha, ubu ngubu viziyo ngo ziri kugakora, maze ubundi bari kuvuga ngo ni ibyana, ngo ni ibyana, ngo bifite nyashi. Reka dani, n'abana. Nasi ntabwo uvuze ibyana by'ingurube, ntabwo uvuze ibyana by'imbwa, none uvuze ibindi byana bihe? Ni abana ngiye gusigasira. Yego. Ah, hariho Ajya, ajya, umubyeyi dukundanaga wabyaye. Abantu ugiye Yabyaye gusiga. abana babiri, yabyaye abana babiri. Gusigatira byanyu bizagakora, bizagakora. He. Wandangira. Mugiye gusigatira. Ntereza telefone yanjye nigendere, telefone yanjye ndayishaka ariko. Umva, nagiye kuyinywera rwose. Nzajya ngo ngwiki, ngo ngwiki, ngo ngwiki, telefone Kiriya yanjye gitsitsi iri hehe? navuye ejo n'inyota zari zinyishe ngo tujye kuryama. Baguhaye angahe? Baguhaye angahe? Baguhaye? How many times did they tell you?